Ndagusuje cyane kandi nkwifurije gukomeza kugubwa neza aho utwumva uherereye waba uri mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda ngo hayikaze rumakuru agezwe hano kuri Lorenzo Info. Ndagushimiye cyane wakanze kuri subscribe ndetse ukana no kunzogera kugira ngo riko dushyizo inkuru cyangwa se ikiganiro uzajyona notification ikubwira ko twamaze kuba duterekaho ikiganiro muri rusange. Iki gitondo cyanone rero areka nkubwire ko nkuzane amakuru agezweho mu makuru y'imikino ya mu ekipe mukunda muri benshi cyane ndetse nkaba hari nibyo ambaza mu ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi yakinaga ku munsi w'ejo na ekipe ya Bene hanyuma rero umukino baza kugwa miswi abenshi rero akaba ari baramaze kuba ababarari amanota 3 ko u Rwanda rugomba kuyakenyereraho cyangwa se kuyibikaho ariko finally biza kurangira rero ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi iguye miswi ni ekipe ya Bene ndetse byanashobokaga ko iyi ekipe ya Bene yagombaga no gutsinda umukino iyo mu byukuri abakinnyi b'Amavubi bataza gukanguka ngo mu byukuri bagerageze kubyaza umusaruro uburyo bagendaga babona dore ko uburyo babonye bwo bwari bwinshi cyane ariko ubwo babonye cyangwa se ubwemeye kuba bwajya mu rushundura bukaba rero ari uburyo bumwe bw'igitego cyatsinzwe na Manzi Thierry kumutwe cyangwa se cy'umutwe none kandi yabakaba ari assist yahawe na Kagremedi MK14 ane warugerageje gutera cyangwa se wamuhaye umupira n'umutwe kuri kufu, kuri koronerero yaritewe neza n'umusore bitwa Muhire Kevin kabisa igitego kiba kirabonetse hanyuma nanone kandi imbere ya byose reka manze nkubwire ko nyuma y'uyu mukino hari ibyavuzwe cyangwa se hari ibikomeje kugenda bivugwa ku mirongora nyambaga ariko nanone kandi tugaruke ku kirego bivuga ko ekipe ya Bene yari yamaze gutanga muri CAF kivuga ko ekipe ya Rosport yakinishije Muhire Kevin afite amakarita abiri y'umuhondo atamwemeraga gukina uyu mukino ikiro kikaba ari kirego Bene yatanze isaba ko u Rwanda rwaterwa mpaga cyangwa se rwaterwa forufe rugakurwaho inota cyangwa se amanota akaba yahabwa ekipe ya Bene bitewe n'uko ngo u Rwanda rwakoresheje uyu musore Muhire Kevin navuga ko wanitwaye neza muri uyu mukino dore ko uyu mupira wavuyemo igitego ariwe wawutanze kabisa n'uburyo bwinshi yagerageza ariko ubukanga cyangwa se ntibuvemo igitego ntibubyara igitego muri rusange hanyuma reka nkubwire ko nyuma y'ibyo byose rero reka nongere nkubwire ko rwose ubu tuvugana ushinzwe cyangwa se ababishinzwe abashinzwe ibingibi bijyanye n'ibingibi byo kuba abakinnyi cyangwa se hakina umukino nyi ushinzwe iby'abakinnyi nyeka tuvuga ngo ni team manager wa ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi akaba rero yamaze kuvuga ko ibingibi byose mu byukuri Bene yareze u Rwanda ibingibi kafu ntacyo yabikoraho gishobora kuba cyahungabanya u Rwanda muri rusange bitewe nuko aba basore cyangwa se Muhire Kevin ntago kuri liste kubyo kafu yari yahaye ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi ku myitwarire cyangwa se nuko n'abakinnyi bago batagombaga gukina ntago uyu Muhire Kevin yari ariho umukinnyi wari uriho akaba ari sahab uyu musore rero wabonye ikarita itukura ku mukino wa Bene nubanza cyangwa se ubaherukaga gukina niwe musore nava ngo Amavubi atagomba gukinisha nkuko CAF yari yabitangaje kuri Muhire Kevin rero ntabwo CAF yari yigeze igira ikimuvugaho bivuze ngo ayo makarita yose CAF ntago yari yayanditse cyangwa se ntago yayumvaga ntago yari yagahawe izo raporo ibyo rero ntago ari amakosa nkuko yajya bitangaza washinja cyangwa se wagereka ku Mavubi muri rusange uyu Muhire Kevin ikarita ya mbere yayibonye mu mukino bakenagamo na ekipe ya Senegal n'umukino rero uyu musore akore mo ikarita y'umuto y'umuhondo kuko sero yarakoreye umusore bita Idriss Ganage hanyuma rero aza kurya ikarita y'umuhondo indi karita rero akaba arayihubonye ku mukino ubanza wa Bene ibiro bikabyashyiraga igitutu cyangwa se bikaba ari byo ekipe ya Bene yagenderagaho irega uyu musore cya ekipe y'u Rwanda Amavubi ni mugihe kandi ibingibi ngo bari bamaze iminsi babyigaho bavuga batireka turebe ko ekipe ya Amavubi cyangwa se ekipe y'u Rwanda yazakora iryo kosa ryo kuba yakinisha uyu musore cyangwa se uyu musore navango ni Muhire Kevin hanyuma buririreho barega ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi so ibyiciro turacyabikurikirana yaba kuri FIFA kuri Ferwa Fan ntago iratangaza cyangwa se iratanga amakuru yuzuye muri rusange gusa byose turimo kugenda tubikurikirana tuzagenda tubikugezo nyemera duhite twinjira ahubwo mu ekipe ya Rosport tubabwire uko ibintu bihagaze no mu bijyanye na transferi murabizi ko transferi twe hano rwose nibyo tugenda tubagezaho gusa nyemera duhere kuri iyi nkuru ivuga ko ku
munsi wejo nyuma y'imisi itari mike bashize hanze abakinyi batatu bagombaga kuvamo umukinyi umwe w'ukwezi kwa kabiri murabyibuka ko abari bariho ni Hiritsinzinga Ruvumbu hakabaho n'umusore navango ni Mose Varibo cyangwa se Hiritsinzinga Ruvumbu ndetse na Joachim Ojera ndetse n'umusore bita Ariandre Isombe wiri onana abasore ro bose bikaba byarangiye uwitwa Joachim Ojera abahize cyangwa se abafatanye uyu mwanya kuko niwe waje guhabwa igihembo cy'umukinyi w'ukwezi kwa kabiri witwaye neza nubutse ko iki gihembo ni igihembo bivuga ko kiba kirimo amakayabo k'amafaranga angana n'ibihumbi 200 gihabwa umukinyi rero witwaye neza mu kwezi w'ukwezi uyu Joachim Ojera akaba yarahawe ihishe yibaruwa ku munsi wejo akaba rero ari ibihembo yashikirijwe anuwa Yezu Jean Fidele ndetse n'umusore bita Hiritsinzinga Ruvumbu Mose Variable bari bahanganye amubwira ati warakoze rwose kabisa iki gihembo uragikwiye atubwo nanjye nyine ngomba kwigaragaza nkareba ko icyutaha cyangwa se icyuko kwezi nanjye nazagihabwa birashoboka cyane birumvikana ko kuba uyu musore navango niyo waruhanganye na Mose Variable cyangwa se na Hiritsinzinga Ruvumbu birashoboka cyane kuba icyuko kwezi kwa gatatu uyu Mose Variable cyangwa se Ruvumbu Hiritsiye nagomba kuzagicakira kubera ko ntekereza ko niwe ushobora kuba yagitwara nyuma yo kwitwara neza cyangwa se nyuma y'igihe kitari gito uyu Hiritsinzinga Ruvumbu ayitwara neza muri rusange hanyuma kandi nyemera tugaruke kubijyanye na transferi amakuru turimo kugenda dukurura aravuga ko ekipe ya Rayon Sports mu byukuri ngo umusore witwa Ndize Samuel ashobora kuba ibiganiro byamaze kuba birangira na ekipe ya Isochi ya Police FC ni mu gihe kandi uvuga ko uyu musore aramaze igihe kinini cyane avuga ko iyi ekipe ya Police FC ayikunda ndetse ngo abimaranye igihe mu mutima kuko ngo yanifuje kujyamo ariko abura umuntu umuvugira ngo abe yayerekezamo uyu ngo akaba rwose ibiganiro byamaze kuba birangira nk'uko mbona ibinyamakuru bigikomeje kugenda byandika iyi nkuru hanyuma kandi andi makuru akava ko azerekeza muri ekipe ya Police muri sezo itaha ariko uyu n'umusore bita Gitego Arturu uyu musore rero Gitego Arturu akaba ari umusore ekipe ya Marine FC bivuga ko nawe ibintu bye cyangwa se na ekipe ya Police FC byamaze kuba birangira so kuri Ndize Samuel ngenda cyaduta niyo mpamvu nakubwira ko ndimo kugenda nshakisha amakuru acukumbe kugira ngo nze kumenya niba iyi nkuru koko ari inkuru icukumbe birihuze kunsakwegera uyu Ndize Samuel nkamwibariza ku gitike cyangwa se nkegera team manager cyangwa se umu SG ekipe ya Police kugira ngo menye neza niba koko ibi ari byo kubera ko Ndize Samuel na nubu ntagara habwe ubwene gihugu bw'u Rwanda kandi murabizi ko ekipe ya Police iracyari muri ya gahunda yo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda ubwo no kuntu yaba yafashe Ndize Samuel ni ibintu mu byukuri umuntu yanashidikanya akabyibazaho cyane ariyo mpamvu mvuga ko ari ibintu ngomba kuza kubanza ngakurikira ngacukumbura nkareba ko ari byo muri rusange uyu munsi rero ekipe ya Sport irimo gukora imyitozo ndetse inarayikomeje amakuru avuga ko ari kwitegura ekipe ya Police bagomba gukina muri weekend hatagize igihinduka ro mukino ugomba kuba ni ekipe ya Police nanone kandi ngo ija ibagora cyane batsinda bigoranye cyane rero ngo bikabikomeje gutuma bakaza imyitozo aho bari gukora imyitozo kabiri ku munsi bivuze ngo umwoto cyangwa se umuriro uraza kwaka kabisa muri rusange hanyuma kandi andi makuru akava ko witwa Hiritsinzinga Ruvumbu mu byukuri ngo yahawe amafaranga y'ukwezi kwa kabiri mu gihe abandi batarahembwa rero ngo akaba yarayahawe mu banga icyo byasabye rero ngo byasabye ko asiba umwitozo inshuro imwe yonyine mu byukuri ngo nawe ashaka kwivumbura nkuko ba onana ndetse n'abandi bakinyi nka ba Rafael Urisera Osarwe babikoze gusa ngo ubuyobozi bwa ekipe rosoro yo bukabgarace mugikari nkuko inkuru ndimo kugenda mbona iri kugenda itrendinga ku mirongo nkoranyambaga ngo hanyuma uyu Ruvumbu aza kwishyurwa ikaba ari bimwe mu byatumye ngabakini bose mu byukuri kibamaze kukimenya barakarira ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports muri rusange so sinzi ikiri buze kuvamo gusa inkuru cyo turacyayikurikirana akomeza ubane natwe rero kugira ngo tuze kugenda atumenya n'andi makuru ajya atandukanye ari kuva muri ama ekipe ngushimira cyane aho twabanye tuze gusubira mu yandi masaha Imana ikurinde kandi bane nawe nje ndi Eugene ha mugisha iyi ni Lorenzo Info ciao ciao.